Uzi icyo ashaka, nafata icyo abonye. Twahuye turi babiri, none twabanye. Let me love you, baby. Let me love you, baby. Ntabwo Ahantu bizongera. hose uri kumwe n'abakobwa n'abagore ni Ariko se naba ndi kumwe n'umugabo, ubundi tukorana iki? Mbese umukobwa aba akumaririye? Reka reka, ntabwo zaruha ebyiri zakirirwana, ubwo se zakirirwana zipanga Mfite iki? karande noneho kujya uhagarara n'abakobwa. Buriya kuba ndi umugabo, ntabwo ngubu nkwiye guhagarara n'abandi bagabo. Abandi bagabo banyerekeza mu kunywa inzoga, ariko Ikintu mwangira ni uko uhita uhinduka. Chérie, ntabwo nzongera guhinduka. Nk'ubu atambutse waba ureba ukuntu uhita uhinduka. Ntabwo nzongera guhinduka. Ntabwo uzongera? Nta n'undi mukobwa nzongera kujya kureba. Ikimenyetso ni ikihe cyo kutazongera? Ubu ngubu ntabwo impeta nayizanye, nzongera kuzana impeta naje kugusaba ababyeyi. Kuko impeta irabeshya. Buriya kiriya gihe nahise nkubwira ngo wayitaye. Uriya magana turi buyemere. Bamuzanire amazi. Ngwiki? Bamuze Nanze amazi. Jus noneho amazi, nazane jus iri hejuru ya 300. Hejuru hari biscuit yayo iri hejuru ya 300 ibahora. Iyo ngo mwihore, nta jus ihari, turajyana mu rugo ndagutekera inkoko, nta kibazo. Ntacyo napfa kuyizana. Iyo biscuit rwose, madamu buriya ntago, chérie wanjye rega arankunda, ntabwo aba ashaka kunkura rwose. Tuganirira kuri botike. Kuri botike ahantu ndi bumutumirize. Ugura amazi, ntabwo utegereje kuri kode, ndaheba. Harya nari ndi murima ndi 600. Oya, ni 700, amazi manini kagura. Ariko se wowe wabaye ute? Amazi ni 600, kariya ku kagezi k'amazi, injerekani s'iveni. Ese ko utamujyanyeyo ngo abe ariwo mu Uranyirukanye. Turabyumvikana Uranyirukanye. mu nzu Nyine. cyangwa se usohoka. Ntago nyinjiramo. Sohoka rero. Okay. Enje n'undi munsi n'ikindi. Nanjye nkubwize ukuri, ukumva guhera ubara isaha, iminota n'amasegonda n'umunsi bibereyeho ibi ngibi, ntuzongere gutinyuka winjira muri uru rugo, urukumva uharebe n'amaso yawe. Ntuzongere gutinyuka nugera no ku gipangu. Sohoka. Utegereje kuri kode, ndaheba. Harya nari ndi murima ndi 600. Oya, ni 700, amazi manini kagura. Ariko se wowe wabaye ute? Amazi ni 600, kariya ku kagezi k'amazi, injerekani s'iveni. Ese ko utamujyanyeyo ngo abe ariwo muvomye? Injerekani amafaranga nyinshi. Ariya mani ni aya WASAC, kandi ariya ni aya NIRA, aza afunze. Ariko chérie, injerekani 600 harimo amajerekani angahe nimba uzi kubara? Mbese ufite na karande zo kuza kwikopesha amazi se? Ariko se uno muntu we yarashaka Byose. Uwasaba 1000, ugurame 1100, sinzi nimba yashyize. Ndakoherereza 1000 rwose, nawe ntumende. Injerekani y'amazi hariya kuri robine ni veni. None se ubwo umwana tumwake biscuit kugira 1100, nta kibazo. Byemeze basi. Ndayokoherereza, reka nze nayo ndahita nyakoherereza, ntugire ikibazo. Nitugorana rwose. Oya, ntabwo tugorana. Ese sunzi imana situziranye? Ntabwo nakongera Ukore kubikora. n'uwawe se. No mudamu niwe wanjye. Nawe barabyemeye, ubu iyo uza Gusa uyu mwana urabona tudasa. Mwirugu ndabona musa. Turasa no ku mutwe, reba. Yaba uri umukobwa uhagaze aho. Oya, ariko nta nubwo bizongera, ntabwo bizongera pe. Ntacyo nabyemeye, ntacyo nabyo kubyemera. Ngajyana umwana nyine ajye kuryama, kanaye mbaherekeze mugeze hirya. Ubwo nta kibazo, urakoze. Yego. Umunsi witwaye neza rwose. Umva brother, ndagaruka mu kanya. N'ubundi yanjye kiranzu uragiye. Oya, ntabwo yanze, ndayakohereza. Ukagenda utanayabonye. Ndahita nyakohereza. Ushaka nyakohereza se? Ushaka nyakohereza none? Ndaza nyaguhe, nta kibazo, n'iki kibazo. None musaza, none rero bwa buceri muri Enjeniyeri gahambirwa we, enjeniyeri nakubwira ngo wambwiraga, man. bwanjye yewe. Niwe ufite amafaranga se we? Mwandikuye nkigira muri siporo. Uyu ni wa ufite amafaranga. Ikibazo cyawe ni Uyu munsi hari ahantu ngiye kwereka uri burare. Njyewe se njyewe nawe hari None wambaza mbanze munywesha amazi. Uwo ndebera asa mwana Udapfana inyota, udapfana inyota. We n'amazi sha nabanza. We uri mu biki sha? Mumene telefone. Umva we Wewe chef de ponda wandekuye man, namba urimo kuniga man, mwande ni man, nta nyota mfite man, njye naje muri siporo ndi kunywa amazi. Reka nyine ubanze uvuge n'igihe. Njye we hari ikibazo mfitanye, nambaze cy'ubundi murambaze man, wandekuye kandi reka mubwire wa muguhu, reba kuntu ubanisha barara. None se kuvuga ngo ubufone bwawe. Mane mundekure, mundekure amafaranga angahe? Ifungo ryose si ifungo ritagira umubare. Ako man, none kura twumvikane. Amafaranga mushaka si amafaranga mushaka byose mw'iki gihugu. Ukamfata Uri gutya urabona kwambura ukuntu abantu mfashe. enjeneri uwe wowe Njye wambura nakwambara abantu. nze dushakaze no mu Ako se mwa man, ntukancakaze. Njye na Ubufani. Ako se mwanda kwema. Fata chayininga. Asa mwambaza mwambariye ko uko nzabishaka. Basi njye tujye kuri banki mbishyure rwose. Ah no, mugende. Imitsi yacu, imine yacu. Buhoro zawe ujya abantu. N'ubu ni kunkorera. Kubita umuntu ujya amafaranga y'abantu. Wowe imitsi yacu wowe. Abantu bose ukoresha ukaba urimo kubahenza, uba uzi ko ingo zabo zibaye gute man? Ushobora kuza kwicura uri kunishyura. None se abantu bose akoresha? Nabaho nabaho mwebwe ase mwakumva. Tuba tubanze tuvuganaho gatoya. Uranyishyura. Aravana kwishyura bigenda gute? Muje zifashe bantu ya mu engineer n'ibindi Babylon byataye. Reba amaze amezi angahe tubarisha imibyizi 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 atatwishyura. Menshi ayo mafaranga kabisa. None se abazi ko mubayeho mute? Uretse ariko Nk'abantu bafite imiryango baba babayeho gute buri? Reba deal kwikemura byaranze kubera ubucwa ndi mu mana. Yashaka umuntu azayabona gute kandi n'uyu mu enjeniyeri wanjye Urabizi. atarishyura? Ubundi mu Ikibazo. kazi kacu kubera imitsi yacu tuba twaratanze ndetse umugenga azava twishyuye. Neza cyane. Buriya Niko bigomba kugenda. Nta Ariko kigirlfriend afite, iperereza tukagishimura. Niko bimeze, umuntu yagiperereza akagishimura. Ko ntarimo kukubona? Njye ndi kubona ku biti gusa. Ibiti nibyo. Ok, nakubonye. Ya, ntari. Hanze tundi kwirebera abantu batambuka, mara igihe Izuba? kinini, yamara igihe kinini ndi mu nzu ndi njyenyine. Then nkumva mfite irungu rya hatari. Kuki uticara mu gipangu mo imbere mpaka uze kwicara hano ku zuba? Izuba ntabwo ari neza. Mo imbere mu gipangu haba hari akayaga. None se amakuru? Sha, amakuru ni meza pe. Sha, nari nkukumbuye. Ntabwo byabura. Usigaye ugenda nkagukumbura, sinzi manza hari ukuntu nsigaye niyumva ku bwawe. Numva birandenze. Bya nyabyo. Sha, ntabwo ubizi buriya. Ubitekerezaho iki? Muri iyi minsi icyo mbitekerezaho, Amarangamutima yanjye niyabizi, mu nzozi zanjye niho wibera, wamvanye mu mwijima unjyana mu mucyo. Ya, nuko niyumva. It's miracle, ntabwo nari nzi kuzi kuririmba vraiment. Nanjye n'ubundi ntabwo mbizi, ariko ku bwawe nabikora. Sure? Ya. Wari wabiteguye cyangwa biragutunguye? Okay, birantunguye kubera ko niko niyumva nyine. Amarangamutima yanjye kuyasobanura kuri wowe biragoye cyane. Aka kanya? Ya. Aka kanya? Biragutunguye? Uri umuntu usigaye unyegera nkumva ndatuje, nkumva ndanezerewe, nkumva nta kibazo mfite, ya nyuma y'igikomere cya muntu nagize. Birashoboka. Ya, niyo mpamvu. Ntabwo biba byoroshye. Ariko nyine bisaba umutima ukomeye. Okay, shaka gusa warakoze. Ni ibisanzwe gufashanya. Njyewe n'isegonda imwe gusa umvuye iruhande ko numva ari igihe kinini. Nanjye numva ariko ntangiye kwiyumva, ya. Sure? Sure. Urabizi? Ni ukuri pe. Ushatse Ntabwo kubera ko nawe nakubeshya. wari unkumbuye. Cyane pe. Wowe ni ahantu nazajya kwishimira Imana. Kubera iki? Mva nsigaye nkwiyumvamo pe. Ndakubwira ko nanjye ari uko. Oya, ntabwo byumvikana. Nanjye ni uko vraiment. Nawe? None se ko wihuta se? Ndihuta cyane, nari mfite izindi gahunda. Hari umubesiti ngiye kureba usa nk'urwaye ukuntu, yambwiye nijoro. Nagira ngo nkuceho kuko Noneho nta nubwo ugera mu nzu? Ah no. Nzinjira ubutaha ntariwe. Okay, nta kibazo, murakoze. Ni ukuri nawe urakoze cyane. Yego. My God, ko wishe! Birantangaje cyane kubona uturutse hariya usa nk'uwihishe. Impamvu nanihishe, nabonaga aho hari umusore mwari muri kumwe hariya. Yego. No, uriya ni ikihebe, ni umwicanyi, niyo mpamvu mba nanga kuguca hano. Nzwi iperereza? Ntabwo nshinzwe iperereza, ni uko uriya mutipe twariganye. Buriya hari ibyo umuntu aba azi ku muntu bigatuma iyo amubonye akuka umutima akihisha, niyo mpamvu nanihishe. Buriya nyine uriya mutipe ashobora kuba akikwishamo utaramumenya. Ntabwo bibaho. Uriya ni ikihebe kabuhariwe, uriya yarwanaga muri Boko Haramu. Okay, komeza umbwire. Nyine uriya mutipe nyine twariganye muri primaire, aza kuva inaha ajya muri Sudani, ahita ajya muri Al-Qaeda na za Boko Haramu, byose birakorana. Umenye ko ari umwicanyi uriya mujama, mana azakurasa nabi iwanyu bose abarasa. We muraziranye? Njye ndamuzi kandi nari nihishe, none se niki cyatumye nihishe? Muziranye ute? Njye twariganye, ambwira ko agiye nyine. Uri kumbwira ibyo? Mufitanye bifu, yaragiye kukurasa? Njye nyine kuko ari ikihebe yaje ari kuduhiga, umwe aramurasa, njye ndamucika ndihishe, niyo mpamvu. None ungendaho ute kugira ngo umenye? Njye ntabwo nkugendaho, njye nari ngiye gutambuka ahita mbona muhagaze hano. Ukaba uturutse hano? Nahise nihisha nyine hano kugira ngo atambona, ubwo se yahise ambona. Uriya azakurasa na papa wamurase n'imbeba z'iwanya zirase, nimba ufite na barumuna bawe nabazabarasa. Ibyo nkubwira njye ndabizi, ndi siri. Azandasira iki? Erega numvaga ari no kukuririmbira. Akuguza urwego turiho. Eze ngo kure urwego ni iki? Yeah, it's my best. Uriya noneho azakurasa. Buriya ubundi yanaririmbaga inyuma yanjye. Mbere tujya muri practice. Yenze kuririmba. Muririmbere se ubyumve. Sheri njyewe ndagukunda, nukuri njye nakujyana ni Burundi no mu Bugande hose. Kandi no kuri no guhogoza nabyo ndabizi. Mbese byose urabizi. Numwumvishe hose. Ushaka nkuririmbire? Let me love you baby. Hey. Swisi ubona njye ndamurenze. Reka. Ruririmbeho numve. Let me love you baby. Awi. Ngaho urakoze mva imbere. Ubwo se urumva simukoreye umuti se? Ya urabizi. Kuri uno mugoroba nkukoresha. Rero buriya njye ntanagushimisha kumurenza. Ntabwo ari cyane ku rwego rwe. Urumva ndenze kuririmba. Ndagerageza ariko ntabwo umurenze. Ariko nyine ubishyira mu mutwe. Ntago azansiga nicyo ushatse kuvuga. Cyane rwose. None urambwiye. Ubwo se wazagusiga? Urambwiye ngo mwumve imbere nigende. Imbere pe. Narebeka nigende ariko ubimenye ko azakurasa uriya mutipe ni ikihebe ngenda namuzi. Genda. Genda muzi ni ikihebe. Bya bijyane hirya. Uzi icyo ashaka nafata icyo.